agahita bya bitekerezo yarafite yazanye zarongora umuzungu zashakana n'umuzungu bakwigerana bagenda nabakwigana bakira agasanga n'umuntu usanzwe nta kintu na kimwe cya kimuhatira kongera kumushaka ugasanga ibitekerezo byara bihinduye yaravuze ati kuri wene wacu ndabona ari wafite imico myiza tutwabe turatuberanye niyo mpamvu y'umuntu mwamaze kumenyera hari ukuntu n'ibiryo barakugaburira ibiryo waburya kabiri ukumbura birambi wari ubishaka cyane Yes, ni Das Connected TV nje amazina yange ni Eric Music. Nkuko bisanzwe ntangire mbasuhuza nizere ko mumeze neza aho muherereye hose mu bice bitandukanye ku isi haba muri Afrika, Amerika, Australia ndetse n'ahandi. Uyu munsi rero mbazaniye ikiganiro ariko ntago ndi njyenyine natumiye umutumirwa hano ntagaribwo bwa mbere aje hano kuri Das Connected TV ndagira ngo abibwire ya nakoze cyane nitwa Kwana Paul abaguye Denmark mu Burayi bw'Amajyaruguru ndumva ari byo ngibyo ya nyuma yuko maze kwibwira abadukurikiye nateguye ingingo zitandukanye ndashaka ngo tuganire ku bintu bitandukanye abenshi bari bamenyereye bya bindi byo kuba twateguye wenda bazi ko ari bindi bihindi ariko impamvu na gutumiye no kugira ngo umfashe gusesengura ku ngingo zimwe na zimwe mu byukuri ushobora kubwira abadukurikiye igihe umaze Denmark waje ryari ya maze Denmark imyaka myinshi kuko naje mu 2008 okay urumva wayi barumva igeze mu myaka hafi 13 ya muri 13 burya ya kandi ya niko niyo myaka mazina hangana okay ya ni byiza cyane bo abenshi rero iyo bavuye muri Afrika cyangwa se mbere yuko baza bavuye muri Afrika baba bafite intego nyinshi hari ibyo bahiga bagira ute se wowe kuri wowe mbere yuko uza hano muri Afrika nako hano mu Burayi hano mu gihugu cya Denmark mbere yuko uza se ni iki wowe wumvaga uzakora cyangwa se wumvaga umeze ute mbo ikintu cya mbere wumva wumva ufite amahirwe nangwa se wagize amahirwe yo kuza mu bindi bihugu ikintu cya mbere nge nishimiye nuko nishimiye ko ngiye guhindura ubuzima nishimiye ko ubuzima bwanjye bugiye guhinduka hari ubwo nari nsanzwe ndimo yego ariko ngiye kubona ubundi bwisumbuyeho nangwa se buhinduka mu buryo umwe cyangwa ubundi nicyo kintu cya mbere cyanjemo icya kabiri numvaga ko kandi ni nabyo mfite umuryango numvaga ko umuryango abana bagiye gutera imbere mu buryo umwe cyangwa ubundi numvaga ari ibyo ngibyo ariko nanone nabaga mfite amatsiko menshi yo kumenya aho hantu hameze hate bafite imico ki nzahaba nte nzamenyera nte nabaga mfite amatsiko yo kureba aho hantu numva gusa muri histoire ariko ntazi amaso ku maso ntaranagera na rimwe ya nuko byari bimeze abenshi iyo bagiye kuza hano muri ibi bihugu usanga bafite wenda tuvuge nk'urugero imihigo yo kuvuga ngo mana ngezeyo nzagushima mbega ngo mbega bafite ibintu byinshi cyane none wowe iyo uri ubibona umaze kugera hano ese ndizera ko nawe wenda byakubaye uvuga nzagushima iki n'iki ariko abenshi bagera hano ugasanga nibyo byo kuvuga imana nzagushima cyangwa ibiki ntago bibaye ugasanga nawe niko byagenze oya nge siko byagenze nk'igeri no nyine kuko uba wumva ubuzima tubwizanye ukuri iyo ukigeri no
umva usa nkaho ubaye wenyine kuko nge nageze ino nta bantu benshi nzi batarahagera benshi nabangizeho bangizeho mu bitinze ariko nza kubabona ariko icyo gihe ntari mfite umuntu turi kumwe numvaga niyegereje imana bya hatari eh numvaga nyitabaga ndiho nishima nsenga nyine nshima imana ko yangejeje mu bundi buzima nkumva inshuti yanjye ya hafi ari imana kuko nyine nta bandi bantu nabonaga hafi yanjye ariko nyuma uko bigenda bitinda eh winjira mu buzima bw'inahangaha imirimo ikaza amasomo akaza ugasa noneho bikagucanga bikagucanga rimwe na rimwe ntubibonera umwanya ariko by'ukuri koko ntabwo ari uko wawanze imana ariko hari n'igihe ubiburira umwanya bitewe ubura uwo mwanya wenda wo kujya mu nsengero cyane ariko gushima burya bihora no mu mutima umuntu arashima umuntu urapfuka mu gasengo ashima imana ndumva wabyitwaza atari byo ariko ntabwo biha imbaraga nk'izo watangiranye nawe nabwo nk'intego waje ufite impamvu nakubaje kino kibazo nuko mbibona ahenshi ugasanga umuntu aturutse muri Afurika wenda yasengaga yagera ino akitwaza wa mwanya nko kuri kwivuga ko hano ngo tubapise cyane nta mwanya wo gusenga hari ariko mu byukuri nuvuga ko wowe utandukanye nabo bantu niba rero wowe usenga umva mwire ntabwo nsenga nk'ababigize umwuga wenda aba pasiteri niko kazi nakora niko nagira ute ariko gusenga si ukujya mu nsengero gusa kubaha imana si ukujya mu ku isabato ujye mu rusengero ugira ute ujye mu butayu ujye mu buvumo rero njye numva kubaha imana ni ugusenga nyine ukayubaha ukayiha umwanya mu mutima wawe rero no mu rugo utagiye mu rusengero washima imana imana ikakumva ari aho ngaho nkuko ngo bajye mu nsengero niho bazajya mu ijuru gusa abandi bo ntabwo bazajyayo ariko imana irabizi ariko icyo ushaka kumbaza rero ko hari abantu bacika intege ntibajye mu rusengero by'ukuri koko hari impamvu nyinshi hari impamvu cya mbere impamvu z'imirimo ibagora kubona umwanya wa buri gihe hari impamvu z'abantu iyo bamaze abaje bafite abana bato birabagora inahangaha hari impamvu zo kubona na motivation mu nsengero z'inahangaha ntabyo nta bantu bimotiva cyane kuko insengero zino ziberamo abantu b'abasaza abakecuru nta rubyiruko nta bantu bakiri bato ubona bashishikazwa no kujya gusenga ariko rero hagabenye n'igihe rero hari n'igihe iwacu abantu bajya gusenga urasangaho pasiteri akubwirize ufashwe urasangayo abino ntabwo bakubwiriza ngo ufashwe ukigera ino nangwa utaramenya ururimi rw'ino rwose kujya ku rusengero ndakubwira ko ni nko kurangiza umuhango kuko ubujyayo nta kintu wumva bavuga ntacyo uba wumva bavuga ni ukuvuga rero impamvu umuntu ajya ku rusengero ni ukugenda ugasenga ugafashwa bakakubwiriza amagambo y'imana bagafata ibitabo by'indirimbo z'imana bakaririmba amagambo arimo akagufasha bikagutera umwete wo gusubira ejo bundi bukeye bwawo kubera inyungu uhavana ariko inahangaha iyo uhageze usanga bavuga ibirimi byabo gusa utazi ibitabo by'indirimbo ni ibyo gusa ugasanga motivasiyo irabuze wenda naguciye mu jambo none kuki umuntu aba amaze nko kumenya urwo rurimi ariko ugasanga n'ubundi byamiye kumira hari igihe iyo umaze kumenya ururimi kuko uko bya bihe byashize inzira byagutwayemo uburyo utawumva udashaka kujyayo noneho urwo rurimi rujya kuza bigasanga byararangiye umwete nta mwete ugifite utagifite umwete n'ubushake bwo kujyayo basigaye ukikomereza mu mirimo ukabona umuntu yabaye bize nyine yagiye ku kazi reka wenda iyo sije tuyiveho nkubaze ku bijyanye n'urubyiruko
hari benshi mu rubyiruko wenda cyane cyane iyo bubagiye kuza hano muri Denmark cyangwa se hano iburayi reka tuvuge gutyo haba ari mu Burayi Amerika hanze muri rusange usanga yari abahungu baravuga eh ningerayo nzashaka umuzungu yabari umusore nzashaka umukobwa w'umuzungu yabari umukobwa ngo nzashaka umusore w'umuzungu ariko byagera hano ugasanga byahindutse wowe ubibona gute ya ariko se ntabwo wenda byabari mu rubyiruko gusa kuko abantu benshi bazana imigambi ariko iyo bageze iyo wagera hugeze igahinduka ariko mu rubyiruko byo mu rubyiruko urubyiruko rwo icyo mbone icyo mbimwe nabivugaho nuko bo abashaka abaje mu gihugu gishya abayumva ashobora kubona nibishya ava no muri Afrika hari ukuntu urubyiruko nangwa se abantu wenda batabaye mu mijyi ngo babane n'abo bazungu abayumva umuzungu ari umuntu udasanzwe ariko uko banye nawe bajyana ku ishuri bamenyerana akagenda mucamaza akavuga ati okay aburya aba bene wacu ni bafite imico myiza agahita bya bitekerezo yari afite yazanye nzarongora umuzungu nzashakana n'umuzungu bakwegerana bagendana bakwigana bakira agasanga ni umuntu usanzwe nta kintu na kimwe cya kimuhatira kongera kumushaka ugasanga ibitekerezo byarabihinduye yaravuze ati kuri bene wacu ndabona ari bafite imico myiza tuberanye niyo mpamvu y'umuntu mwamaze kumenyera hari ukuntu n'ibiryo barakugaburira ibiryo urya kabiri ukumbura birambi wari ubishaka cyane noneho undi we barabanye umwaka imyaka ibiri kandi ngahe bajyanye ku ishuri arebye amafuti arebye ibyo akora n'uruhuye wenda n'uruhu rwamukururaga gusa agasanga rwa ruhu nta gaciro rufite yongere kubiha agaciro basi akihitiramo kwirongorera mwene wawo uwo basa nangwa se agashaka muri bene wabo hari abo njya mbona bagerageza wenda ba niba ari umuzungu akamushaka ariko rimwe na rimwe hari igihe batarambana se nuko ibyo yumvaga wenda yamutekereza atari byo cyangwa se oya wenda kuko abantu bose ni abantu tuva amaraso kimwe nubwo ari abazungu wenda n'abatwumva babyumve abataragira mu bihugu by'abazungu ntibibwire ko abazungu ari ibitangaza twese tuhumeka umwuka umwe tuva amaraso amwe tubabara kimwe turira kimwe byose ahubwo ndatekereza ko hari ukuntu imico yabo n'imico yacu bidahura wenda ibyo yamutekerezagaho iki cyo twakivuzeho mbere yatekereza ko ari igitangaza agasanga ari umuntu usanzwe ariko icya kabiri iyo bigeze mu mico imico yacu iratandukanye n'iyabo ubwo rero ugasanga wenda indoto ze yari afite ntabwo zihwanye n'uko abana na wa muntu agahitamo rero bagatandukana ku neza kuko ibyo bintu biroroshye biroroshye wumva ubirambiwe udashaka kubibamo ubivamo wenda tutari twahindure ingingo ngo hari ukundi kuntu hano usanga wenda cyane cyane mu rubyiruko ugasanga umusore iyo ageze igihe cyo gushaka cyangwa se cyo kurongora agiye muri Afurika cyangwa se umukobwa yagira igihe cyo kurongora agiye muri Afurika noneho nkibaza ese kuki bose bajya muri Afurika kandi umwe asize niba ari umukobwa asize abasore hano niba ari umusore asize abakobwa hano ese ni uguhunga wenda ekonomi wenda kumva ko muri Afurika ariho bihendutse mbira byo gusezerana cyangwa se ubukwe ni uguhunga inkwano se wenda yinaha n'ibihenze sinzi ibyo bintu nawe ni kubibona njyewe ntabwo mbifata utyo ko hari ikintu umuntu yahunze kuko no muri Afurika ushaka gukora ibihenze urabikora nino nawe ushaka gukora ibihenze urabikora ariko ushatse gukora n'ibihendutse byose birashoboka haba ino haba no muri Afurika ahubwo ntekereza ko wenda ikibibatera ni umutima wa buri muntu ni amahitamo ya buri muntu
ndibaza ko uhitamo ko umuntu niko kumurangira inzira yacamo ndakumenyesha ko amahitamo agutegeka gukora ibintu bihenze wabikorera ahantu ari ubuswa kuri bihenze kuko nibyo umva wifuza ariko naho kuvuga ngo umuntu yavina akajya muri Afrika kubera gutinya depense nangwa se ya nangwa se abikorera no kuko nari ariyo bihenze oya ahubwo wenda biterwa uko wakunze wenda wakundanye n'umukobwa wo muri Afrika umvishije umutima we watuza ariko urongoye umukobwa wo muri Afrika iwanyu muziranye uzi imico yawe abandi bakavuga agahita amate uvuga tekada njyewe ntabwo nshaka gusubira iriya kujya kurongora umukobwa w'iriya ubwo ndashakira aha hantu rero biterwa n'uko weho n'ubwenge bwawe n'umutima minjana umwe nuko umutima wakugiriye inama nayo mahita w'umuntu ngiye mbona ari umuntu akoresha ya impamvu nge nari nkubaje kino kibazo nuko abenshi usanga ariyo bajya noneho wakomoje kuvuga ko wenda ariho abayabonanye n'umuntu yakunze kandi wenda akenshi ajyayo wenda n'uwo muntu bamenyanye mu gihe gitoya ariko ugasanga niwe agiye gufata asize abandi hano bamaranye imyaka n'imyaka ya wibuke neza ko hari igihe ushobora kumenyana n'umuntu igihe gito mugakundana cyane kuruta uwo mumenyanye igihe kinini kuko mumenyanye igihe kinini hari n'igihe mugirana n'udukosa ubizi se hari igihe nk'uwo muntu mumaranye imyaka itatu ine itanu rimwe na rimwe hari igihe mushwana mugapfa ubusa ukamubonyeho ingeso yo kurakara wenda ukamubonyeho ingeso wenda utakekaga ugahita ubyivana mu bwonko ariko urya w'igihe gito nyine kuko urwo rukundo ruraka rw'igihe gito noneho wenda ukabaza amakuru ye ukabaza bakakubwira ngo ko imico ye nta kibazo bigutwaye wenda nangwa se bikaba bihwanye na cya gihe wari ugeze mu gihe urimo wakubwira ati ndarongora nangwa ndajya kurongorwa ubwo rero bikaba bihwaniyemo ugafatira aho ngaho imana yabihaye umugisha rero ntabwo urukundo rusaba kugira imyaka myinshi nangwa imyaka mike hari ibyo kandi ikindi nanone wibuke neza ko iyo ubonye umugeni muri Afurika hari igihe ubanza kubaza na famiye zawe se uyu muntu kuko ari runaka muramuzi akabigira n'umuntu ugiye ari umuryango wawe wenda runaka wakurangiye wakubwiye ati rwose fatira aho ngaho ugasanga nubwo bimaze amezi abiri gusa ariko ubuhamya baguhamirije kuri uwo muntu bigatuma ufata ibyemezo niyo mpamvu rero njyewe ubwo nahitamo ko nakangurira wenda niba numvise bikubangamiye cyane ko abantu bagiye gushaka abageni dufite abageni bigoye kandi abageni bahari njye nahitamo ko nahitamo kukubwira abo bantu uri kuvugira haba abakobwa cyangwa abahungu nahitamo kubabwira ko umuntu ashobora kugira imyifatire mibi cyangwa se agashobora kugira wenda imico bitewe n'aho yakuriye bitewe n'ubuzima abayemo ariko yagera mu rugo iwawe kubera uburyo mwitwaye ukamuhindura akavamo umugore mwiza nangwa akavamo umugabo mwiza rero nta mpamvu n'imwe yatuma abantu bakora baruha bajye burira indege nk'uko bakomeje kubavugira kandi basize abo bashakana ahangaha ngewe nagira ngo mbabwize ukuri ko umuntu uko yaba yifashe ko ariko kose iyo ageze mu rugo hari ibintu byinshi ahindura kuko abagiye kuba mama abagiye agomba gutanga urugero mu bana agomba kurera abana haba ku mpande y'umuhungu n'umukobwa bashobora kubaka nubwo wenda mu busore bwabo barabaye mu buzima bitewe n'ubuzima bwarimo ariko wenda atari byo biri mu mutima we ntabwo yaba bitewe ni n'ahari n'ahatuye ya n'ubuzima nubwo buzima barimo nyine nk'uko nabisobanuye ya wakunze kunshinja ko ndi kubavugira cyangwa se ndi kubakorera publicite ikindi nanone kiba gihari hari n'igihe umuntu avino bitewe nabyita profile bitewe n'ahantu uvuye bitewe n'igihugu ubamo
bakakwemerera icyo nanga bakagukundira icyo kuko bazi ngo ushobora guhindura umuntu ubuzima ariko nibura nta rukundo rurimo ibyo nabyo bibaho ariko ibyo ngibyo bibayeho akenshi ntibirama ntibirama ntabwo bitinda wa muntu uzanywe no n'inyungu atandukanye nuza nuwazanywe n'urukundo izo nyungu nizi namara kuzishyikaho rero namara kuzifatirizaho mu biganza bye ubundi azahita aca inzira ze na wa muntu we aca izindi nzira nicyo gihombo gihari rero cyo kujya kure uhishiye usize abandi aragukikije ku ruhande rwawe ukajya kwishakira abantu ukibwira ngo aragukunze na hari inyungu ashaka kukubonaho yamara kuzishyikira ukabona murashwanye ndatekereza akenshi naho ngaho kuruta kuvuga ko umuntu kuruta kuvuga ko umuntu ya wenda batandukanijwe nuko wenda imico yabo idahuye biterwa nuko umuntu yakunze inkundo ni ebyiri hari ukunda bimuvuye ku mutima hari n'ukundi umuntu kubera inyungu ibyo ashaka kumuvanaho kabisa noneho turi gushyiraho wenda umusozo kuri ako kasije ni ukuvuga ngo harimo ingaruka kuri buri wese waba uvuye hano muri Denmark cyangwa se waba uvuye muri Afurika ni ukuvuga bose bafite hari inyungu zingana n'igihombo kingana kabisa noneho reka ingingo tuyiveho ni Dias Connected TV aho turi kuganira ku ngingo zitandukanye nitabaje umutumirwa Paul hano muramubona noneho reka wenda tujye ku bijyanye na ekonomi bo hano muri Denmark hari ukuntu ubundi tuzi ko niyo tuje hano mu mahanga wumva ufite ishyaka ry'igihugu uturukamo ukavuga ngo ndagiye ariko hariya ni iwacu noneho hari ukuntu wenda tugera ino inaha bamwe ugasanga bibagiriwe iyo baturutse sibyo ugasanga ya ntego yari afite ngo harani iwacu ariko noneho uko igihe kigenda gitaha ugasanga abaye ntibindeba yibagishwe aho yaturutse ibyo bintu urabibona nawe hano ndabibona kenshi kandi cyane ariko abo bantu njye ntabwo mbashima ahubwo ndabagaye kuko ahangaha twarahaje ariko mujye mwibuka ko nta nubwo banatwemera ko baratwakiriye iyo utaberetse ko hari icyo ushoboye nta gaciro baguha agaciro yuko nawe hari icyo ukora hari icyo utabatega amaso n'amaboko gusa ariko nanone niyo baguha ibya mirenge nta muntu wakwibagirwa iwabo ntabwo byari ngombwa ko wibagirwa ahantu waturutse aho hantu waturutse hakube ku mutima aho hantu waturutse ubwenge bwa nutekereza inshuro cumi wenda na basi nibura wenda uhasigire basi inshuro ebyiri haze mu bitekerezo byawe kuko icya mbere gukunda iwanyu harimo ibintu byinshi byiza ushobora kuba waraje wewe njye nicyo nkurambwira abantu ushobora kuba waraje wowe kuko wakuriye ahantu wahabaye igihe kinini wenda wahuriye n'ibintu byinshi bikuzazanyije wenda swate wahuye n'ubukene wahuye n'intambara abandi bahuye n'ubwicanyi bwa jenoside yakorewe abatutsi abandi bahura n'ibyago n'inzira nyinshi zitandukanye abo batwikira abo bagira ute urabona ko mu bihugu byacu tuvamo wahuramo intambara wahuramo inzangano wahuramo ibiki ibyo byose bikaza bikagukoropa mu bwonko bigatuma uhavuye ukavuga aho sinzasubira hariya ntibongere kuhatekereza ariko iyo utavuga iwanyu iyo udatekereza iwanyu wibuke ko ahangaha waje uhabyarira abana abo bana igihe kizagera bo bifuze kumenya aho papa wabo yaturutse bifuza kumenya iwabo wa mama ni hehe kuko ahangaha dutuye mu bihugu by'abazungu tukaba dufite uruhu rwirabura abandi bakaba bera twe twavuye hehe
usanje waravukije umwana wa mahirwe waravukije umuryango wa mahirwe wo kumenya iwabo no kuzagira icyo bahakorera kubera wenda ibintu wahuye nabyo nge nakugira inama ko ibyo wahuye nabyo bimenye byumve ariko bigupi wihezwe inyuma n'amateka wisigazwe inyuma n'amateka ngo amateka akubuze gutegurejo hazaza habana bawe ku muryango wawe ejo umwana wawe yige namara kwiga yige amashuri menshi igihugu kizaba kimukeneye nawe yumva bishaka kujya gukorera igihugu ari gusa asange waramukire inzitizi yo kuba yabona ayo mahirwe rero twebwe abantu baje ari bakuru bafite izo ngorane zimeze nk'izo ngizo zo kwanjye wabo ntibakunda abo bavuye ntibumve hari igikorwa na kimwe bakorera mu gihugu baturutsemo nabagira inama y'ibyo bintu kubireka kuko bizagira igihe umwana wabikubaze kandi amahirwe ayo kibo ukibona yara amahirwe yaratambutse rero ngomaza arashyuwe ntibagirwe iwabo wambeho tujye tumenya ko nubwo twarya nubwo twaryama heza nubwo twa ntabwo iwacu tuteze kuzahibagirwa aho twavukiye kabisa naho kandi ntiyatwibagirwa ubwo rero iwanyu ni iwanyu iwanyu hora ari iwanyu ntaba ni nkuko bajya bacumbura mu kinyarwanda ngo n'umusazi atinya nyina nuvuga ngo mama wawe yaba arwaye amavunja yaba ari ikirema yaba ari agakecuru yaba yewe arifite hari imvugo bajya bakoresha ni nyandagazi ntabwo nayivuga ariko yaba afite uburwayi bwo mu mutwe mama wawe ahora ari mama wawe icyubahiro umugomba ukomeza ukimugomba yaba atarashoboye no kuguheka basi baguha ibigukwiriye ni ukuvuga ngo igihugu kimeze nka mama wawe kabisa rero byanze bikunze ugomba kucyubaha ugomba kubaha abagituyemo byaba ngombwa ukagira icyo ukora kugira ngo igihugu cyawe gishobore gutera imbere none se wenda ibyo ntibyabaho wenda bitewe nanone na n'imiterere wenda y'igihugu ukuntu kimeze unimvuga imiterere wumve wenda tekatuge imikorere yabo imiyoborere kuko hari abandi nigeze kuganira nabo cyane cyane nkunda kwiganira n'urubyiruko ndi gushaka amayide cyangwa se hari ukuntu uganira n'abantu mwungurana ibitekerezo hari abo twaganiriye nkumva bavuga ngo impamvu twe wenda tutagira nk'ibikorwa nko muri Afurika cyangwa se katuvuye mu Rwanda aho duturuka cyangwa se muri Congo serivisi zaho usanga nta kigenda ugasanga bitandukanye nina ukumva we mbega ari guhunga serivisi wenda zabonerayo mbi noneho akavuga ngo sinakwirirwa najyayo kubera ibyo bintu sinshaka ibindushye hari abantu benshi babivuga ariko wenda ibya Congo byose ntabyo navuga kuko nanjye ubimbaje nakubwira ibyo nzi wenda nanga mbona ariko wenda nko mu Rwanda utanze nk'urugero serivisi mbi ushobora kuyishaka hamwe bakayikwima ariko wakwiyambaza abantu bo hejuru bakagufasha ariko uremera ko bitandukanye na serivisi za hano kandi ni za hano nazo zakozwe n'abantu kandi nazo bazikoze ni igihe kinini bazubaka ariko ntibari bagera ku ntego yazo rero no mu Rwanda nangwa ahandi hantu iyi serivisi ishobora kuba mbi ku muntu umwe ufite iyo kamere nyine yo gutanga serivisi mbi wajya ku wundi muntu umuruta nangwa ku ruhande akayiguha kandi iyo ndikeho navugira wenda nko ku Rwanda ho nta nubwo ari ngombwa ko wajya gusaba serivisi ugeze uhereye no muri ambasade ngaho ukabasaba serivisi bagucira akayira bakakuyobora mpaka ugeze ku byo ushaka kugeraho waba ari umushinga waba ari umushinga ushaka gukora muri Afurika yaba ari n'ibindi bintu ushaka ko bakugiramo inama u Rwanda rw'ubu ngubu njyewe ndazi neza ko utabura icyo ukora utabura uguha serivisi n'uwayikwima ufite naho wanabivuga akaba yanabiryozwa njye nkumva rero abo babivuga ahubwo nibagerageze babime serivisi ahubwo niba wenda batazi uwo babaza ati kano banyime serivisi nabikoraho igiki abaza abandi bantu babizi bamwereka inzira iyo yacamo kugira ngo agere ku ntego ariko bukeko
niba ufite projet na ufite ibindi bintu ushaka gukora ukabihagarika ngo kubera impamvu tinya ko za service mbi cyambere nawe uri kwisubiza inyuma we abari nka hano ariko afite we na ibyo bikorwa bindi ariko ku buryo atakorera ibindi muri ari wenda tuvuga Kigali kubera wenda ari gutinyiza service akavuga nta mpamvu yo kujya hari reka nkora ibya hano nabaze makuru abantu benshi bicwa no kutamenya amakuru nabaze makuru kuba bishinzwe kandi ntiyababura hari inzego za ma community ino muri ibi bihugu dutuyemo harama nakwitemeze nka association abantu baba barikize hamwe yababaza bakamurangira yabaza muri ambassade bakamwereka inzira ariko niba afite projet ntayipfane kuko atinya ibyo atarakerageza bo noneho tukiri kuri iyo ngingo reka wenda nge mbariza nk'urubyiruko kuko urabazi cyane murahorana ndetse uri n'umuyobozi usanga ibintu byo kwinvestisa hari iwacu uyu bibabwiye ufuna mbega nta kigenda ugasanga mbega barakonje ntago bashaka wenda kugira nk'ikintu bakora cyangwa nk'igikorwa bakora haraduturuka uyu bibona nawe ndabibona kandi nawe njye abunganira nabo usanga basa nkaho badafite izo mbaraga ubwo bushake ariko ndakeka nuko batarabona ubukangurambaga nyabwo none ubukangurambaga bisaba ko buzakorwa ryari kandi duhorana ya nungu burakorwa ariko na byahera mu miryango ibyo nakubwiye byahera mu miryango kuri papa na mama wowe umbaza ubu ngubu uganira n'urubyiruko rwinshi ariko ibyo umbaza ubu ngubu ni utabiganiza Romeo wawe nawe azakura ameze nk'abo bantu bose uri mu barisi kabisa mbo rero ni ukuvuga ngo duhere mu miryango yacu ese abana bacu bo barabyumva numara kumenya ko abana bawe babyumva numara kumenya ko umwana wawe yiyumvisha neza azi iyo yaturutse azi n'uwo ari we kandi akunda ahantu papa na mama baturutse uzabijyana no ku bandi nabo babyumve kuko uzaba ufite urugero utanga kabisa ikindi cya kabiri hari ubufasha buhari hari ubuyobozi bwa ambasade buhaba bamwe ibi bihugu nanone ubwo no kubiyambaza niba hari inkunga zikenewe swate hari nko guhuza urubyiruko abantu bagahura wenda muri Danimarike gusa hari gahunda zihaba zo guhuza urubyiruko wenda Scandinavia noneho bakareba aho abandi bageze bakamenya tukaba twasaba n'ubuyobozi bwa ambasade kudushakira wenda umuntu washobora kuganiza urubyiruko rukumva ibiganiro by'undi muntu ufite experience kabisa ibyo birakenewe ufite ubumenyi mw'ibyo bintu yarangiza akaza akabaganiza ndakeka nta muntu wumva neza nk'umwana umuntu ukiri muto iyo umubwiye ikintu ukamwereka ibintu biri positive ukamwereka ibintu bifite inyungu ukamwereka ibintu bitarimo kumubeshya iyo bifashe kandi bibyara umusaruro ikibi ni ukuvuga ibidahari nanga umubeshye nanga umumwizeze ibyo utashobora gukora ariko umweretse ibintu bihari amahirwe ahari ibyiza bihari ndabizi uwiga ziga avuga ati sinjye uzarota ndangije ngakora proje yanjye hari ahantu ukora business akavuga ati nzakora business kuko mfite amahirwe yahari ahantu ariko ni ukubibakangurira inzira ni ndende ariko bizagerwaho nabaje kino kibazo impamvu ni uko nziranye n'abantu benshi batuye USA abenshi mu rubyiruko usanga bo bari active urikumva bainvestisa cyane hariya iwacu bubaka amazu bubaka amahoteli bubaka ibitaro ariko nareba hano muri Scandinavia wenda mbo ntago nzi buri wese imitekerereze ye ariko usanga bitandukanye n'ahandi rero nkibaza wenda sini bwa bukangurambaga bukeya kuko hano reka mvuge nko mu rubyiruko hari henshi wagera ugasanga wabaza nk'umuntu
wenda n'urubyiruko kabwa wenda ngo ministre w'intebe w'u Rwanda tuvuge ninde benshi hariho benshi batamumenya sibyo kubera iki kudakurikira amakuru wenda abera mu gihugu cye ubu nada natabazi ayo makuru ntago bira bintu byose azabitekereza ntago sinzi niba hari gahunda wenda muri kubateganyiriza ubujyanye no kubakangurira ibintu nk'ibyo nibyo navuze ko ari ni ibintu bishobora ni ibintu bihera mu miryango n'ese umwana yayumva niyumva niyumva utumva radio Rwanda waje kumwereka YouTube kamwereka YouTube yo muri Amerika azakura kunda bya bindi kabisa ya ni kuvuga ngo niba umwana wawe yumva ayumva kumva urukumva radio Rwanda waje kumwereka muri ku filime two mu Rwanda to muri YouTube akumva urukumva za BBC amakuru yibanda ku Rwanda ijwi rya Amerika naho azagira ubushake bwo kwikurikirana bya bindi icyo ni cyambere nuko ngo bigomba guhera mu miryango kugira ngo abana urubyiruko rwacu uzashobore gukunda mu iwacu rukunde muri Afrika rujye gukorerayo ibintu imirimo ibyari inyungu igihugu ariko nawe bibafitiye inyungu ni guhera ro hasi imiryango ikindi cya kabiri ntabwo nzi ngo muri Amerika babikora ni bande ariko muri Amerika twese twagiye tuva muri Afrika tuzi Amerika ariko ibihugu byino muri Scandinavia wenda nabyita ko abantu babijemo vuba wenda bakiyubaka bataragira ku ntego yabo kwiinstalla inahangaha nibamara kunguka ubwa bumenyi ndakeka bazatangira kubikora ariko nzi na bamwe babikora si benshi ariko hari na bamwe babikora rero bakora ibikorwa bigakunda n'abandi bazabareberaho buriya na Amerika nayo uziko ku isi yose wenda watanze umunyarwanda nangwa se wahehe ukorera muri Amerika uba muri Amerika ariko agakora ibikorwa byinshi mu Rwanda si mu Rwanda gusa ni isi yose abanyamerika urabazi hanyuma hanyuma ngiye icyo nabonaga mu bwo buryo mu bukangurambaga n'ubundi bukangurambaga kwereka urubyiruko ibyiza biri mu gihugu ibyiza biri iwabo uburenganzira bafite n'izo nyungu babona baramutse bashoye y'imari zabo nangwa se batekereje gukora ibikorwa runaka rero ni ubukangurambaga ariko ndazi ko n'abantu bino nabo bafite ubwo bushake ariko nk'umuntu umaze nk'imyaka 20 atagiriya wamutekereza mu bundi buryo wenda ashobora kuba yaravuye yarakoze amakosa adashaka kuzasubirayo ngo yaryozwe abo bantu nabo barahaba hariho n'undi nawe nakubwiye uza yagera ino bitewe n'ibikomere yahuye nabyo bikamuzitira gusubirayo ariko ibyo ngibyo bikomere yagize ntabwo byaba victime ku bana yabyaye ubwo igihe abana yabyaye yakagombye kubabwira ati wanyu ni hariya nangwa se nawe umuprofesi umwana ukamubwira ati umubonye ukamubwira ati nyamara ibyiza birahangaha rero nkasaba nkatekereza ko nibwo bukangurambaga twavuze abantu bakabana kwibanda no ku buyobozi bwo hejuru nka ambasade igakoresha uko ishoboye kose ikagifasha urubyiruko rw'inangaha kubibasobanurira no kubereka ibyiza by'u Rwanda ariko n'abakeneye kujya no mu Rwanda no kwasura wenda bakaba baborohereza mu buryo umwe cyangwa ubundi nko kuborohereza kujya gusura ibidukikije ibyo mu gihugu noneho uwagiye akareba ibyiza bitatse u Rwanda azagaruka atanga amakuru ku bandi nujya wari warinangiye nawe azongera abwira undi muntu ibintu batange amakuru uruhererekane hanyuma usange abantu nibura bakunze igihugu nanga bakunze iwabo bitewe n'uko n'ababayoboye n'ababafashije mu izo nzira ni Das Connected TV aho twari turimo tuganira ku ngingo zitandukanye intego yacu rero ni ugusangira ubumenyi ese ni iki twakora kugira ngo twiteze imbere ni uruhe ruhare twagira kugira ngo duteze imbere aho duturuka ibyo byose mwabyumvise nibyo twari turi kuganira ndizera yuko mwakomeje kuryoherwa n'iki kiganiro ariko noneho mbere yuko dusoza ndagira nkubaze wenda iyo ugiye muri Afrika niki wumva wenda tuwe ukunda kujya mu Rwanda cyane ndabizi neza kutajya umara umwaka utagezeyo niki wumva ukumbuye Kigali cyangwa se mu Rwanda ibyo birimo ariko icyo nkumbura
mu Rwanda nangwa se iwacu ibyeyo icya mbere mba nkumbuye kubonana n'abavandimwe cyo ni cya mbere mba nongeye gusubira muri ya mico wa muco wacu navukiyemo naho ndawukumbura ubwo ntabwo nashobora kudetaya ariko naho ndawukumbura kindi nkumbura usabana n'abantu bo muri iwacu mu Rwanda biranyohera kabisa ariko hariho n'ibiryo byaho umuntu abakumbuye kabisa nabyo ngiye nkumbuye wenda nk'urugero nka ka brochette urabizi ino turazibo tubona inyama mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko ukuntu ukokeje gusa n'umwimerere wo mu Rwanda kabisa ibyo nabyo bituma wumva unezerewe na vakansi wagiye njya numva ngo hari n'ababa hano i Burayi usanga batuma ama brochettes yo mu Rwanda ya birashoboka wenda nko mu Bubiligi no mu Bufaransa niho usanga bafite ubuzima nk'ubwo mu buzima wumva iyo ugeze yo ubona bashyushye nka muri Afurika ino ntabyo nzi ariko ibyo byose nibyo wumva ari ibintu ukumbuye ujyayo ukumbuye ibintu byinshi kandi nk'ibyo navuze n'ubundi urakoze cyane ku kiganiro cyiza tugiranye sinzi wenda niba hari icyo ushaka kongeraho noneho tugasoza ndumva nta kintu kinini nenda kongeraho gusa ni ukubwira gusa batwumva ko iyo tuvugira ku Deas Connected TV ya Eric Suzuki w'umunyarwanda ushaka guteza imbere kuganira ku buryo bwiza bwo bw'iwacu bw'imiryango nangwa se iyo dukomoka ku rubyiruko kuki dusangiye ubumenyi ni ikintu cyiza buri muntu wese yatega amatwi hari igihe ushobora gutekereza ati runaka ko ya runaka wavugiye hariya ndamuzi ntacyo nshaka ariko tega amatwi nibura mu magambo igihumbi yavuzwe wenda uravanamo abiri ashobora kukugirira umumaro kabisa ndabizi kandi niko bimeze ariko ngakangurira abantu gukurikirana Deas Connected TV bakareba ibiganiro bihakorerwa nayo ni inkunga baba baguteye abantu bose bari ku isi yose bashobora kuba bafite amahirwe yo kureba iyi channel yawe ya YouTube nabasaba ko kugira ngo bakugaragarize ko bagukunda kandi bashaka gutera imbere bakanda kuri subscribe basheringa ibiganiro byawe noneho abantu bakayibona ari benshi kandi ntabwo byakugwa nabi ndabizi wanabashimira ariko tunabashimire abayireba bagakora nk'ibyo tubasabye murakoze cyane dusoza rero reka mbashimire kuba mwakomeje kudukurikira ibi ntago tubikora kugira ngo tubone amaviews menshi kugira ngo tuzabone amafaranga ngo ava ku ma YouTube nkuko benshi babitekereza ahubwo tubikora mu rwego rwo kugira ngo dusangire ubumenyi mu rwego rwo kugira ngo dukore bya bindi byose navuze noneho reka mbashimire ko mwakomeje kudukurikira ubwo naho mu biganiro byacu by'ubutaha kandi nshimirana Obed behind the camera, sawa mugire ibihe byiza.